Kamea kondo hanze bisa n'ibikubana igihe nibaza iby'izo nzozi numva imirindi y'abazi. Ziravumera ma ziravumera da zivuye mu bihugu byazireze zikumbuye u Rwanda rwaziremye zirashaka amariba y'amakira n'umukenke uzikesha ntuzikebanye ziravumera ma ziravumera da. Muraho basangwa beza, basangirangendo dusangiye isano igasasanura ibisekuru kwa data. Babyeyi, munkundire mbagezeho ubutumwa data yantumye, ariko mbere y'uko mbagezaho ubutumwa data yantumye, reka mbanze ngire nti mwaramutse kandi mwiriwe amahoro. Hanyuma abo hakurya ngire nti Yesu ashimwe, nabo banyikirize bati ahimbazwe. Nuko babyeyi rero, inka zageze mu zindi ziramenyana. Amakuru meza, imwe muri zo yahise yibaruka inyana ebyiri. Amashyi n'impundu mu cyuramagi. Murakoze babyeyi. Babyeyi rero, muze kunkuna mbanze nisuhuriza umwami n'umwamikazi mbere y'uko nanzika igitaramo. Uraho mukuru wanjye Ruti rw'impangare rwa Mabuka, ukaba umugabo utogerwaho n'undi. Uraho nta mushiki wanjye Simba isendereye uburanga, nseke isusurutsa abisanze nkunda ko iyo usobetse ingamba impundu zivuga urwunge. Nguyu pare upanga imipango ibyara imipinda, imipango ye ni nk'iya papa cya perezida. Ndabivuga akamwenyura ati ndi uruhamanya rw'iminsi kandi nkaba umugabo utogerwaho n'undi. Hano rero urahabonye na marraine w'umubyeyi mwiza wamaye guhagarika Imana mu bugingo. Ndajya duhuze ibiganza tumushimire. Murakoze babyeyi. Babyeyi rero, mutaza kugira batoranyije inkiza kuvuga amazina ya ngenzi zazo, munkunde mbanze mbibwire. Tedi Foto, ndi Yaminega, ndi Rwema, ndi ingangare, ndi ikirimezabutaka, ndi agasore gato gato. Erega njye ndi inzovu y'imirindi, ntahamagaze wabona hacitse icyobo. Njye ndi inombe, ntabwo ndi rojyoroge. Ni njye musore urya akaryoshye akabeshya nkagasigira nyir'urugo. Ni mu nkomera amashyi menshi. Babyeyi rero, ntabwo ndi bwanzike njyenyine iki gitaramo. Nazanye na mugenzi wanjye, nawe reka yigire imbere yikore mu mitana yireka abatanazi. Mutahira, mutahira. Karame, karame wa mfura. Iryo joro wa mfura, wikore mu mitana. Nuko urakabaho wa mfura. Muraho basangwa beza namwe miryango migari, miryango duhuje isano isumba y'amaraso. Muraho banyaguhirwa mukagira izibakamirwa n'izibaterekerwa. Nyamara muraho mwa miryango mwe, ndisuhuza kubikunda haze kunkorera mu kiganza cy'umuntu umwegereye amumbwire ngo kagira inka munyarwanda. Nuko rero data warantoje uranyigisha ndatora unoza yuko ninzabona aho abasirimu nkanga basirimutse, nanjye njye nsirimukana hino nshyimbo yanjye, kandi nako gusirimukana uno mushanano. Rero data mwiza rero, nkundire nze mbanze mbibwire mutagira ngo batoranyije inka imwe kuvuga amazina ya ngenzi zazo. Ujya ugira uti ndi ruti mu ngeri baririmba inkubiti muri z'ibigango y'amarere mudakamwa mu kuzicyaha. Umunsi natanyije amahina abaje birirwa bigemba banyise umuhoza ati ibyo kurusoza rutabikanga magusanga agatsinda ndi igihame cy'Imana cyane nkaba umuhungu wa Mbarusha Gatambara ka Kamuhanda ka Muhanda wa Nuro wangerageza kugeza kuri Gihanga ngoma 100 wahanze inka n'ingoma. Babyeyi rero, ndabona izuba ryarenze inkombe y'abasizi kandi amasaha ari gusatira amasahani. Mudukundire twanzike n'amahamba, ubwo turacutsa n'amazina yazo. Yeyi. Era wetete. Naruka. Izo. Yeyi. Mbe Nyamunyana mwana wa Ruhungiramira, ese mushi mwana wa Nkunda bagezi, cyangwa nukandakande rwo kayonga dushokere inka, dore amazi yabaye ingomba abagabo. Cyangwa ino wakira amagana nzanye amagaju utsinze amagambo. Kigira hirengeye wakira izo nyambo wangeriwe. Cyo nimba utazi kuzakira uzacibwe mu rwuri wamutahira. Senyabaterwa mwana watege cyo sigaho guteye icyo uteye, witegereze dore abashumba b'inka bashushanya imiyobo. Kirandatiriza iwanyu wamutahira we. Ye. Enda rusiya, enda nawe kayengo ka musa, enda sinamwe. Mbe bakamyi bakenya injishi, nimukebuke mbi itumire mukikiriza amahanga, bariya ashumba banyishe mu mbavu z'urutare, nizigombwe nibazirindiriza izazo wangeriwe. Ruvuru we Ruvuru, wivugiye ku muvumba, ruvu uzikabyara imivanda inkurikirane za rugondo muragakura. Ejo bundi ye, ejo bundi ukwezi kwibiriye ku ijuru, nanjye nibirira mwiri, none amazi yateye ishashi gutega. Ni mama rutabura n'ubwiza bwe yabwimariye ku mubiri, ikidederi ikaba inka yo mubambara. Mwana wa mama na mabuja, sinkwaka ndakwaki singutse, ahubwo ndagutashya. Uranahirize nyiramukuye, umukuyenje akaba umushimirwa, ankuye umukobwa wayinyoye nakura igisabo ku bibero. Mbe mutahira, uzira iki nka za kiziririza? Kizira inkumi y'amabinga, nzira umusore uzishokera mbere akazuhira nyuma yeee. Naho nzira inkumi y'amabinga, kandi nkazira umukobwa ucunda amata acanye ibikori hasi, akanya akajya kwenyegeza amata asigaye ari kuvuna inzindaro. Izo. Urayibona rubangurira inkiko, iminega zirakaye mu nkubiri n'inyana ya rwamama. Zimva naraye nyiragiye akavumo mu gitondo, nyishora akavuguto nimugoroba, impaze ikivuguto. Nibwo yambyariraga akanyana bitaga inyerereza abanyakazi. Umukobwa ayibonye mu gitondo, nimugoroba aza kuyitashya, irasa n'iyabyawe na mpabuka. Babyeyi, ayora amahamba y'izo bakuye isimbi, mudukundire tubabwire n'amazina yazo. Umva Ruhindamyambi, ngabo ya mwiza, umunsi azaza muzayoherana, muzumva ikobe ry'abantu benshi, muzumva ingoma z'imihira, muzumva imirishyo n'imihamirizo. Reka mbabwire nka Nkunda igaragaza bigwi, ruhehemu rikaba niyo ruti rukeba, ruti rusendekereza impunzi, inkuru zahise zegamye mu nkiko, rwamahina ya ruhatambuga. Dore ruti rwawe n'imboni barutereje impundaza, barujyana kwa Mureri Rwanda, kuko aribo bazi guhata imberera mu mbuga. Izina ryawe ni ingaragaza bigwi, zizarayicukije ziri mu rugori rwera imbere y'amariza mbuga. Rwanda irimo ikaba umurenzi mu kwanamiza ntizane twaye bagatwaye imyambi zirakuganda, ikabamo ibyeri itarabacabanye, intigi ivogerwa n'amacibiri, ivuka mu rukwe rwa Nyamatsima, yageze impaka bose nyita impaka barasi y'ikirenga, ikagenda neshya bogago, ikaba ingendo y'inyarubuga, ikaba ngombwa ya rubanda gerere nubwo abatayizi. Kiragendana igikubwe nti nubwo igendana igikubwe nta gikuba cyacitse, ahubwo izo ni intambwe z'ubukaka, naho ubukwiriye bubyirukanye. Mubyeyi nyakugira inka n'abana, nyemerera ujye juru ngushimire. Mubyeyi, igakira inkuyo y'inka zawe. Mubyeyi, inkuyo nkuhaye irimo utwatsi dutatu: umushishiro, umuhurura n'umucaca. Umushishiro niwo uzatuma zikomeza gushisha, umuhurura niwo uzatuma abahungu b'iwanyu bakomeza guhurura, abakobwa b'iwacu tubabyare mu bajyane, naho umucaca niwo uzatuma zidacika. Mubyeyi, kandi mubyeyi, ubwo unsirikiye icyaka, nyemerera nkubwire rimwe gusa: agira ibiganza biterura abahungu, ibibero bikikira abakobwa, n'umugongo uheka ibitsina byombi, murakabyara mwinikije. Babyeyi, yongera kwa data ngenda nivuga, munkune nivuge mwamfura we. Se ndubarimba, ndimanza mwiza, ndeteze nditurukana mihigo. Ingabo yanjye ni igitari, icumu ryanjye ni ikigenda. Narimanukanye gikaya gikaka ryambukana akabare kansinda igishari bararirangamira, ryafitwe n'umusizi usiganuza ibyasizwe na ba sogokuru, ariwe Mugara we. Umubyeyi nyakugira inka n'abana, iyi nkoni nayiciye mu ishyamba rya Nyungwe. Abasore bandusha ibigango banteye sentira, ariko ndanga ndayibatwara. Mubyeyi, intare n'inzovu zarayindekeye ndayitwara. Nyemerera uyisige urukamiro mubyeyi. Urakoze cyane mubyeyi, nyemerera unkorere muri uruhanga rw'uruhanika. Urabizi ndi igihangange, nyemerera unyihere umugisha nzajye mu ijuru napfuye. Nuko urakoze urakabyara. Babyeyi, bamwe batanze impano zabo ku butumwa bugufi, mu nkunde nanjye nshyikiriza impano yanjye abageni bacu. Umva Ruhinda Myambi, ngabo ya mwiza, umunsi azaza ntuzayoberana. Muzumva ikobe ry'abantu benshi, muzumva ingoma zinihira, muzumva imirishyo n'imihamirizo. Bageni bahire, munkundire mujye juru mbashimire. Iyi ni impano yanjye nk'umutahira. Ba cameraman bakora akazi kabo, kuko ufotora beza ntiyigora, kandi ino foto wayijyana kwa muganga bakakuvura nta mituweli rwose. Bageni bahire, munkundire murebane mu maso nanjye mundebe. Babyeyi, bano bageni bacu mbarebye mu maso, mbabonyemo akana mu jisho, mbabonyemo petit na petite, Bonheur na Bonnette, Rugwiro na Gwiza, ariko nibashake bazabyare Jeannette na Olivier. Bageni bahire rero, muzagire urugo rugendwa, muzagire ibiganza bigaba amariza, urugo rwanyu ruzasurwe, sosiso n'isupu n'isombe bijye bihora bisimburana mu masorori, n'ababasuye bose babone ko mudasanzwe. Mutahira, mutahira. Karame, karame wa mfura. Ubu se ko izanjye zigabanye, wowe uragabana izihera? Iwacu ntituri ibigwari, ndishajabira rwose wa mfura. Ngaho jejuru uvuge amazina y'inka, nakunanira uvuge n'ay'abakobwa, n'ubundi byose ni amazina. Nuko uno mutahira arakoze kuba akanya ngo nanjye mvuge amazina yazo mwamfura mwe, ariko ni umuhanga mu kwivuga, namwe muri abahanga mu kumwima amashyi. Nuko mudutize kuri ya mashyi ye tumushimire rwose. Nuko iyo ni Rutebezambuga n'urwamabuka, ni impangazamihigo, indu n'imbanga ituze imbibi zihita mu rwuri, urwamura ugasanganira abashumba, impundu zigakwira mu gihugu. Ubwo bahamagaza inka z'umurambo mwimura ntiyazikereza, zirakabuza impinga yatsinda, zisanganirwa n'isibo nziza n'isonga ry'ingabo. Nuko nuko. Nibwo impundu zivugiye Karambi na Muhazi, hindi nimuhura Muhazi muyiharire imbuga, inyambo zibahaza umuhondo mwapfura bwe, ngo zifite amaso aramba isuku n'amahema aramba inzofu, zikebutse nyirazo rwogera igabe, n'ikamba yambariye ingabo, n'ishyoro byirukanye ubwiza, n'ijana ritashye ubuhoro, n'inyamibwa idakumirwa n'urwe, inyambo zisona umuhanaga, inka zisubirana bene zo, Kagame azahozaho urugwiro. Ubwo mu Mutara barazumva baririmba indabukiramihigo, i Nyaruguru barazumva baririmba inkusi y'imihigo, zicuta z'amagana atanu, ingoma y'umuha rwa Mirindi bashyira zikumbuye umwungeri w'ikinimba. Rwema bayihaye umwana iramwirera, bayiha umwanzi iramwirenza, baha ibyambarwa nk'imiringa n'ibyansi birajyana bisa n'ibyera. Iyo ni Rwamucyo. Data mwiza rero, nkundira ujejuru ngushimire rwose uwo kabyara ubyagijeho. Iyi ni inkwiyo y'inka zanyu, harimo utwatsi dutatu, harimo umukundo ucura urukundo n'umuhurura uzatuma mukomeza kubyara abakobwa, tubahurure mu babyare tubajyane, n'umushishiro uzakuma inka z'umuryango zikomeza gushisha. Data mwiza rero, nkundira unkorere kuri iyi nkoni umeshe umugisha. Nuko data rero arankunda, akankundira akonkunda. Barambwiye ngo imfura idashimira shiha wogagira inka we. Muhuze ibiganza rwose dushimire data. Nuko data rero, nkundira nkafasha ahangaha ndagahitana ndimo nsubira mu rwuri rwose, kandi unkundire iyo njya kwa data ngenda nivuga, hari icyo bitwaye nivuze wa mfura we? Data mwiza rero, nyemera nze ngusanga nk'umutahira utemba neza, ubutore nabutambukanye mu Mutara, mu bitaramo nk'ibi ngibi nkesha ibirori, sinatira abatambyi rwose, ndibo batega imitego mitindi mu kuyitambuka, sinyitinya nkabatamaza mbaturutse mu bitugu. Iyo nciye ukwaha ababyeyi barambwira ngo icare wicecekere, rugira guharura inzira, nkatambuka bakama impamba, nkomeza mwenyura nta mwaga. Nuko data mwiza rero, ukabyara byagije we, egeye hejuru nkushimire, akiriya murira muri uru ruhanga umesha umugisha. Data rero, ubwo nari ndi kuva muri biriya bikingi by'amarembo, bambajije ngo umukobwa waduhaye tuzamufata dute? Nanjye nabashubije nti tuzamuhata nido, tumurinde jido, tumuhate inkoko, ahubwo tumurinde inkokora, kandi tuzamurinda n'ifuhe rwose. Kandi bongeye baterineri bagira bati umukobwa wacu tubahaye yize chimie na technologie, ntabwo yize iteramakofe, ntimuzamwigiraho karate cyangwa kung fu mwamfura. Nuko nanjye nababwiye ati nta kintu cyatuma uwo mwari wanyu tumubabaza rwose. Nuko data mwiza rero, nkundire ume kuri wa mwari utamwaye, nkundire ume kuri wa mutsamutsitse, nisubirire mu rwuri. Nuko kandi mu nkundire nishyikirize ino mpano yanjye abageni bacu. Aricyo bitwaye mwapfura mwe. Hasi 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 ku musenyi anciriye ipantaro, hane agahinda hakanisha ifiyeri we. Ndi kumwe na fiancé we, urukundo mwakundanye nirwo mufitanye. Nuko bageni bahire rero, mugejuru mbashime. Iyi ni impano yanjye nk'umutayi. Ba cameraman bakora akazi kabazanye, kuko ino foto uyifotoye wayijyana muri Birungi bakaguha abatahira cyangwa ababyinnyi rwose, ariko utayijyanye nta batahira wabona wamfura we. No kandi data mwiza rero, unkundire unize kuri wa mwana utamwaye, ahubwo umwaza umwanda angereze mu rwuri. No mutahira, mutahe. Karame, karame. Ntacyo wibagiwe. Ukomeze n'ibyo turabakora. More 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 wararaye, more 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 we, more wararaye. Okana kamama, ntugirego ndakwagageza gukamira inka y'imararungu. More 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 wararaye ya more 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 we, more wararaye. Gukunda ni byiza, gukundwa ni byiza, na nyiriya gitari yakunze bucyana. More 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 wararaye ya more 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 we, more wararaye.